turacyari ku murongo. Eh Yves aracyari ku murongo. Turacyagufite neza Yves? Eh ndacyari ku murongo. Urakoze cyane. Waruvuze ngo hari Afrobasket, hari na NBA. NBA nayo izabera mu Rwanda. NBA oya vamo barateganya ko umwaka utaha hashobora muri Kigali Arena ashobora gukinirwamo ama match NBA za pre-season cyangwa match imwe yo muri season bashobora gukinira Kigali. Urumva rero kuza gushiramo ingufu zose kuza abakinnyi cyangwa ikipe ikina NBA ikaza igakina muri Kigali Arena neza cyane. Cyangwa nk'ibyo nk'ibyo kubera muri Afrika y'epfo ngo by'abanyafurika bakina muri NBA. Aha. Hari ibyo basanzwe bakora bakavuga ati abantu bakomoka muri Afrika n'abakinnyi baje baba volontaire baje gukina bagakina iyo match. Iyo match basanzwe bayikinira muri South Africa. Ariko ikintu numvise giteganya kuzakorerwa muri arena hari na match yo kuzakinirwa match ya NBA. Ano makipe yo muri NBA ashobora kuzakinira muri abiri akaza gakina i Kigali. Nka Toronto Raptors kaza y'amasaha yogiri kazana igahurira n'indi hano. Igahurira n'indi hano cyangwa za Lakers cyangwa za Dallas Mavericks. Cyari gitangaza. Urumva rero niyo mpamvu abantu bazumva ibitangaza byinshi perezida wacu bisa naho yabihagurukije. Aho niho kandi byose bizahera mu Rwanda. Izo ngufu aba banyamerika baze gushira muri bare muri munsi ya muri edition ya mbere ya bale n'urugero kandi urugero rugiye gutangirira mu gihugu cyacu. Rero tureke kuvuga ati ntabwo wabonye akazi, ahubwo dutangire kwiga ukuntu bategura ibintu. Ukuntu bategura ibintu hari ibindi bimwe biraza kuko ibiri inyuma nibyo byinshi. Ikintu kizadufasha no gutegura mu mikino izaza mu myaka iri imbere. Tubwire kuri Patriote Yves, twabonye abakinnyi nka Gilbert bakuwe muri listi zakina bare basimbuzwa abanyamerika. Tubwire kuri uyu J Cole, uyu muraperi w'umunyamerika ukunzwe mu kuririmba, akina na basket cyangwa yaje gusa mu rwego rw'ubucuruzi? Ni umuraperi ariko mbere yo kugera aho nkwibutse ko muri no tournoi urumva buri kipe ifite igomba kugira abakinnyi 12. Muri abakinnyi 12 bategeka kugira abakinnyi 8 b'abanyagihugu, tuvuge b'abanyarwanda. Abakinnyi 8 bari ku ruhande, abandi 4 basigaye, 2 ni abanyamahanga. Abanyamahanga mbese abanyamahanga bo muri Afrika, tuvuge nk'abavuye i Burundi, aba Gilbert bose bemerewe 4. Bemerewe 4, 2 ari abo muri Afrika, abandi ari abahandi. Abandi ari abo hanze. Urumva nko muri Nuzia muri Afrika bafite Mukota uriya w'umunyakenya. Josh. Ni Josh wa Mukota. Mukota. Wa Mukota. Urumva bakongeramo na uriya wadukine ucyo. Principe. Babiri n'abandi 2 bo hanze. Rero gushiramo Joko ni umuraperi ukomeye cyane. No kuba agiye gukina na Patriote nanjye sine nabyemera. Ni ukuri sinzi urumva nagerageje kubyohereza bagenzi bajya abanyamerika na n'ubu nta muntu urabyemera. Urumva ni ikintu gikomeye cyane. Mbese kandi wibuke ntabwo wumva ukuntu yaje mu Rwanda gukina ba ntibumva ukuntu yabyemeye yaje mu Rwanda. Ntabwo yumva ukuntu yaje mu Rwanda kandi amateka yiwe yigeze gukina muri division 1 ariko nta match yakinnye. Yagiye gukora imyitozo baramwemerera mu kigo cyitwa St George University. Urumva yigeze kubona scholarship ariko yanga kugikinira. Ejo bundi hari ikipe muri NBA yitwa Detroit Piston. Iyo nkuru ndi kubona hano yamwanditswe mu minsi yashize yashaka ko ayikinira Detroit Piston. Oya yashaka gaze muri tryout barimo igerageza bari bamuhaye invitation icyo gihe yari yatangaje ko agiye gufata break muri music hanyuma aze muri Nuzia muri basket agerageza. Ikipe muri NBA yamuhaye yari ikipe ya Detroit Piston ariko ntabwo yagiye. Rero kumva ko aretse iyo invitation azi agiye mu Rwanda agiye gukina Patriote ni ikintu gikomeye cyane. Ndakubwije ukuri nakina make ku cyumweru
ibintu bizasara hano muri iki gihugu cyacu. Ibintu bizaba ari ibintu bikomeka. No muri Amerika bizabishyushye. No muri Amerika bizabishyushye. Ndakubwiye nta muntu nagerageje kujyohereza abagenzi banjye b'abanyamerika ariko nta muntu. Bose bavuga ni fake news, fake news, fake news. Ni nabyo dukora itangazamakuru hano ryo muri Amerika ive ryanditse. Ari ndi kubona amarinka agera muri atandatu itangazamakuru ryo muri Tongo za Amerika rivuga yuko Jokor aje i Kigali ko batabyumva neza kaje i Kigali. Nago babyumva neza n'ikishimishije hari video abantu mu barasharinga yambaye visit Rwanda. Ako kantu rero kakabatakavuga ni gute. Kuko uribuke azasora albumu yiwe kwa gatano. Kandi albumu yiwe abantu benshi bari bayitegereje. Azasora kwa gatano. Abandi iyo basora albumu bari mu gihugu bayikorere publicite bagenda ku maradio bahure n'abantu ibintu nk'ibyo ariko we ari mu Rwanda urumva icyo kintu abantu bazabiye abantu niyo bavuga ati ni ukubeshya ntabwo yasohora album kuwa gatanu atari muri Amerika ari mu Rwanda kuwa gatanu ari mu Rwanda azasohora album ari mu Rwanda ku cyumweru akine make urumva ntabwo urumva ni ikintu niyo mpamvu nyine bahita bavuga ati ni fake news baruta ibyo ntabwo batayo makuru siyo ngaye makuru nagwe yo fake news no tuzabyemere tubibonye tumubonye mu cyumba nanjye kabisa nanjye mbibonye kabisa nzazamura amaboko kuko ni ikintu gikomeye cyane ariko nako kano yambaye visit Rwanda nako ni keza visit Rwanda ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye ni nacyo kintu abantu bategereje kureba ukuntu umuntu kuvuga ati niba twabonye yambaye umwambaro wanditseho visit Rwanda ese nibyo koko azakina aha urumva nizo mpakazi hari yaramaze imitsi arimo aritoza muri za izi za ma vacation akakina nk'aba Carmelo agakina n'abakinnyi bo mu NBA bose nabo bakavuga se uno muntu yiteguraga kujya mu Rwanda gukinira Patriote urumva kumva ko agiye gukina Patriote ikipe yo mu Rwanda nka Patriote ni ikipe yo mu Rwanda ari ikipe okay izahita imenyekana kandi urumva abantu bazabitwitinga bikomeye cyane aho niho difference ibera rero niho difference kabisa nagushidikanya ko ari umukuru w'igihugu birimo ibyo bintu birakomeye ntago Patriote yabyishoboza urundi rwego kabisa sinzi urundi rwego kuko ubona kuba naje akaza mu Rwanda ni urundi rwego wabikoze kabisa kudesha poveni ikindi kubyerekeye basketi tuvuze kuri nivo ya basketi arakina neza ariko ntabwo ari umuntu uje gukora diferanse oya ntabwo ari umuntu uje gutanga amanota 10-15 muri buri match oya ariko ni umuntu mu rwego rw'ubucuruzi mu rwego rwa marketing urwego rwa visibility ni ikintu gikomeye cyane cyo azazamura urwego rwo gukangura ba mukerarugendo azazamura anuze ya basket iwacu azazamura ino bale nabaraza izatumenyekana cyane nawe kubyo kuvuga ati ngo aje gukora difference mu kibuga aho ntabwo azakora ibintu bitangaje cyane kuko basket yewe ntabwo ikomeye cyane yaramaze igihe atayirimo cyane ari mu muziki yaramaze iminsi atayirimo cyane kandi yaramaze iminsi ari concentre mu bintu byanjye ariko ku rwego rwa Patriote ari hejuru ku rwego rwa Patriote azakina ariko ntabwo ari umuntu wese kuvuga ati ngo aje gukora difference muri nuzi ya muri bale muri bale ntabwo azakora difference ikomeye cyane ariko kuba tumufite mu Rwanda kuba agiye gukina Patriote kandi kuba bigiye kubera mu Rwanda ni igitangaza gikomeye cyane muzabibona ku cyumweru arangije gukina cyangwa make igikomeye mu rwego rw'umuziki Yves mu rwego rw'umuziki rwo nk'umuraperi ari ku ruhe rwego muri Amerika ari mu baraperi batatu batanu ba mbere ku isi ari muri level ya ba Drake na ba Lil Baby ni muri abo kabisa ko numva ari moto New York cyangwa Las Vegas urumva evana ariko bazamuhe rero na mikoro anyuzemo dukubitire
wenda izo kritike zindi kuba yambaye kuba yambaye patriot bizabihagije nakinye gusakambara patriot bizabihagije nta nikindi umuntu azamakene kwambara visit Rwanda patriot visit Rwanda kwambara patriot agatsinda mu Rwanda agahagarara kumva ibendera ry'igihugu cyacu indirimbo bikine n'ikintu gikomeye cyane isi yose nyine ubwizamenyirwa n'ikintu gikomeye hanyuma wowe utarakandagira mu Rwanda azagira amatsiko yo kuhagera azagira amatsiko yo kuhagera azagira amatsiko yo kuhagera ariko azitwara neza azitwara neza ashobora kwitwara neza mu kibuga arakoze mwire Eric aduhaye afite indirimbo kuri YouTube ifite views zirenga miliyari ebyiri miliyari afite abafollowers hafi 1.5 followers benshi ariko nyine dutegereje kureba ko iki kintu azadukorera aramutse adukoreye umuti kabisa agakina yaba ari ikintu gikomeye turabyizeye azakina Yves ngira ngo uzakomeza udufashe muri bar uzadufasha gusesemura uracyafite gahunda yo kuza mu Rwanda kuyikurikirana shobora kuza kuko ibi nta muntu yabitse ntabwo yamahirwe yagucika wazavuga iki amahirwe ntabwo nayacika iyo uri umunyarwanda utabwira abanyamerika uti nari mpibereye dore ibyabaye ni ngombwa wenda umuntu yanagurisha n'ibintu ntiwamenya aho nizere ko amasezerano dufitanye uyibuka nuramukuje ko uzaba uri umukonsulta wa Radio 10 na TV 10 kuri iyi bar murakoze cyane no kumuha umwanya yaba ari ikintu kizafasha no muri kariyeri yanjye hanyuma reka tugushimire tuzakomeza tuvugane ndabona abantu batubwira bati mwakoze cyane kuzana Yves niwe munyarwanda nemera uvuga basi cyambuzi wisesengura yaranayikinnye ati urukiko rwubahwe ubundi umuntu cyambuye ibintu azi atasana damo dukomeze dufashe iyo nuzi atumenyekanishe twirageze twumvisha abantu atari ukurwanira kubona akazi ahubwo ni ukurwana kuno munota no guteza igihugu cyacu imbere guteza kuko amatournament ari imbere niyo menshi twagerageza tuwakura amasomo ashoboka kuko tuwakura amasomo ashoboka kuko ni ibintu bizadufasha We'll be right back.